Ubundi nje nahoze ndi umusirikare wa FDLR nizihe mpamvu zituma ikibazo cya FDLR kitarangira burundu murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika okay impamvu ni politiki imbe ya na mbere hose yabaye no mu mateka y'u Rwanda ega inkomoko ya FDLR cyangwa na ideolojia yayo na genocide abatutsi mu Rwanda bajya gusembwa bakamarwaho bagashaka kubica ngo barangize ntabwo byara hagati y'abanyarwanda gusa harimo n'abanyamahanga n'amahanga nayo yabigezemo uruhare Insinzi TV isoko y'inkuru zicukumbuye zicimpuha nitwa Ernest Tugiremungu niga muri kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye umwaka wa kane ishami ry'imboneza mubano nyakubahwa Perezida wa Repubulika ndagira ngo mbasabe mu nyemere mbanze mbashimire ko mwatwitayeho ariko by'umwihariko mbashimire ubundi nje nahoze ndi umusirikare wa FDLR ariko nyuma yo kwitandukanya nayo leta y'umwe yamfashije gusubira mu ishuri ubu nkabangeze muri kaminuza nsigaje amezi make cyane kugira ngo ndangize icyiciro cya mbere cya kaminuza nkongera kubashimira ko igisirikare cy'u Rwanda RDF numvaga ari abantu nkwiye gutinya ariko nasanze atari ko bimeze kubera ko nasanze ari abanyamahoro nk'abagenzi banjye wa demobe tubana hano banyakiriye neza tubana neza mu mahoro nk'abavandimwe ibyo ndabashimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika ikibazo cyanjye rero kiragaruka kuri uwo mutwe wa FDLR ariho nabagamo nyine ni umutwe w'iterabwoba uba murasirazuba bwa Congo nyakubahwa habaye amanama menshi imyanzuro irafatwa hatangwa amatariki ntarengwa yo kuba ikibazo cya FDLR cyarangiye ariko ntikize kirangira uko nyizi nkeka ko atari imbaraga yarushije abagomba gushyira mu bikorwa uwo mwanzuro nizihe mpamvu zituma ikibazo cya FDLR kitarangira burundu murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika okay impamvu ni politiki imbe ya na mbere hose yabaye no mu mateka y'u Rwanda ega inkomoko ya FDLR cyangwa na ideolojia yayo na genocide abatutsi mu Rwanda bajya gusembwa bakamarwaho bagashaka kubica ngo barangize ntabwo byara hagati y'abanyarwanda gusa harimo n'abanyamahanga n'amahanga nayo yabigezemo uruhare ayo mahanga bigera mu ruhare niyo ari no mu kibazo yitwa ngo yasezeranije ukuntu kigomba gukemuka ariko birangije aho kugira ngo bakemure icyo kibazo bagishyiramo politike gusabirwa ba wabonye ko bihutiraga kurasa abandi bantu abari bo bose bakavuga bati hari umutwe witwa runaka ugiye gutera i Burundi bakawurasa bati hari umutwe witwa runaka ugiye gutera mu Uganda bakawurasa bagera kuri FDLR bagaceceka bifite icyo bivuze urumva icyo bivuze na ayo mateka neopolitiki na mbere hose yatumye FDLR baho bagize mu ruhara abo ngabo babirwaza ntibirangire ariko icyo nagusezeranya cyo ni kimwe aho bazatera ibibazo naho ngaho bari ntabwo ari hano rwose icyo nakigusezeranya nta na rimwe bazagera ku byo bifuza ntibabigezeho kera kumara abantu ngo bose babarangize ntabwo ari ubu bazabigeraho ntabwo bazahungabanya umutekano w'igihugu cyacu icyo nicyo cyangombwa bindeho bari uko babagenza bakomeze babikiniremo ariko ntabwo bizagera hano murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika ariko munsi hagize uwibeshya akatwishoraho ntabwo azasubiraho yaturutse ntabwo byakunda Thank you.
tira futuro gamba nego somos tudo no brasileiro abatimento no jari na cara de cheio tu sabe por isso para ti é futuro que na liberdade toma papo nessa nessa Aradie kuburu gamba nigo subizinyuma Kumura jewa watu wajirishe Kutwari nagaragashe Tusahurichis Aradie kutwi aidego Aradie kumuchirele sura manuma Inambara zomu mazi tukazi wana Nizoku wota nasi kwa wakamisho Kukwa kura saa kwa pitishishe Kupita tepe nika nishizo kura saa Aradie kukuhu shabi kabijisi Aradie kutu ya mbe Aradie kukuru gamba niku subisi Nyuma kumora lewa watu kajishe Kutwari nagaragashe Tuzahurichis Aradie kutu ya mbe Abari hija hino wabahunga mumashaba Wabapeto moga mimohi mwogu sendu wana Masaru kula hee na nezo kikishika Sokuru rinda Abemera kutaha neza mkwatu jage Tuzami mafashamo Abero kakamo Vishijitirishi kwamo Tuzakulichia Mamadu kakukonge tuya Diva ya kiniso zidi tumikakwa Akaru shoba kazi leja tuka maruka Tuka wazitira, tuka wachocho Tukizi nini zizi, aradie fizizi Aradie fukuru gamba hitu suvi zinyo Kukura jewa batu nangirishe Kukari nakarashe Tuzo kuriki, aradie fukuru Aradie fukuru gamba hitu suvi zinyo Suri monsi mufanda, amahanga nuniwa. Nanone
Tu sabes
tuzahora tubibuka bari matu bari sakshanga maze dushamba tukarimuranga najinga tuzahora tubibuka bari matu bari sakshanga maze dushamba tukarimuranga najinga ndirimbe mukiziruga ibigasabo zanditse ibihigo mwiziboneye intwari ntwara zisaba gusoza rubiza kurinda wahakanye kugurisha umuco w'urwacu utabishanga nta gicumuro n'igitatuma nakurata tuzahora tubibuka twari maturwanisha shanga maze iryo shamba tukari kubanga nta gikunga tuzahora tubibuka twari maturwanisha shanga maze iryo shamba tukari kubanga nta gikunga subiza umutima impembero muheto wabisabwa na bosa uyo wasangije none wibarutse amakombe abora n'ijambo ahurije abiro na rwigema aho batinye muba yahakanye ku ruhande ntubimaze kuri nk'inkombe imbini yaturutse impande zose n'amayaburiya kuba kuri ena tuzahora tubibuka twari maturwanisha shanga masinja shamba tukari kubanga na gihunga tuzahora tubibuka twari maturwanisha shanga masinja shamba tukari kubanga na gihunga bitamasire banambiriza yoboye ku rugamba nawe yatinye inshuro y'ishyanga yaharanye yanga icyorezo muzo yahawe ajya gutabara ugarasumuza nta musozo ruhanga ruharaje umucyo ingungo rwaragishoje tuzahora tubibuka twari maturwanisha shanga maze iryo shamba tukari kubanga na gihunga tuzahora tubibuka twari maturwanisha shanga maze iryo shamba tukari kubanga na gihunga tuzahora tubibuka twari maturwanisha shanga maze iryo shamba tukari kubanga tuzahora tubibuka twari maturwanisha shanga maze iryo shamba tukari kubanga na gihunga Ese nihe wakumvira ibiganiro byigisha amateka n'ubutwari bw'abanyarwanda? Nihe se wakumvira ibiganiro byigisha umuco utari ico? Ahandi ni kuri YouTube channel ya Intsinzi TV. Intsinzi TV irashimira bakoze subscribe, inashishikariza abatarabikora kudacikwa n'ibi biganiro byiza byigisha. Intsinzi TV ni igicumbi cy'ubumenyi bushingiye ku mateka n'umuco nyarwanda.